Naje hano n'abandi bayobozi ba leta ariko byari kubasura kubasuhuza no kubihanganisha kugira ngo mukomeze mwihangane nkuko n'ubundi mwihanganye ibiza byatugwiriye imyuzure amazu yangiritse abacu twatakaje aribo na kibazo kinini cyane abakomeretse aba ibyo byose ndazi ko aba gishoboye ko abariho muhanganye nabyo icyanzanye hano byari kubasura kandi ngira ngo mbabwire ko tubatekereza uko mahangayitse natwe biraduhangayikishije kubona uko mumeze ndetse dushakisha bishoboka byose kugira ngo dushobore kubafasha muri ibi bihe bitoroshye murimo ndetse wenda mu gihe gito gishoboka abashobora gusubira mu byabo bashobore kuba babisubiramo ariko ubu cyane cyane turacyahanganye no kugira ngo mushobore kugira nibura ubuzima no muri iki gihe mutari mu ngo zanyu cyangwa se mudashobora kwikorera ibyo imirimo musanzwe mukora mudashobora kwigaburira uko bisanzwe ibyo nibyo twahagurukiye kugira ngo dushake ibishoboka byose tubafashe aho bitagenda neza cyangwa bitagenze neza nabyo muri iki gihe turabikosora kugira ngo kuko bishoboka ni byinshi ubwo abantu bashobora ibintu ariko ntibakore uko bingana turagira ngo rero ibishoboka ibidushobokera byose tubikore uko bishobotse cyane cyane gufasha abana impinja zidafite icyo kurya zidafite uko zimeze abababyara ababyeyi babo n'abandi ibyo rwose turabyihutisha mukomeze mwihangane mutwihanganire cyane cyane nicyo cyanzanye hano
Anyuma ibindi ibyibihe imvura izuba biza ku buryo budasanzwe bugahitana ubuzima bw'abantu cyangwa se bukangiza imyaka bukangiza ubwo bihe ibyo bihe bidasanzwe bikangiza byose harimo n'ubuzima bw'abantu ibyo hari aho biturenga ntacyo twari gukora kugira ngo tubuze umwuzure cyangwa tubuze imvura nyinshi kugwa ariko gufasha abariho abashoboye kubikira ibyo ngibyo ibyo byo biri mu bushobozi bwacu tugomba kubikora ngirango rero abayobozi baza kubasura buri gihe b'inzego zitandukanye nicyo kibazana arubwo badakora byose ibyo bakwiriye kuba bakora ubwo turabikurikirana natwe kugira ngo tumenye icyakosorwa icyo ari cyo kandi tuzabikora mukanya nafashe umwanya ngenda mbona ibyagiye byangirika ari amazu ari y'abantu batuyemo ari amashuri ari inganda ni byinshi hano muri aka karere ni byinshi hari n'utundi turere natwo tumeze dutyo mutwihanganire rero namwe mwihangane hanyuma dukorere hamwe byinshi ibi biza turabitsinda nk'ibindi byose mwakoze cyane sinshaka kubatinda na hano imvura yindiraje mushobore kugama mushobore ku Ariyo mushaka kumbwira? Ninde ushaka kugira icyo ambwira? Murebe toranya abantu nka babiri batatu ashaka kugira icyo bavuga twumve. Nitwa Nirema Rishatari umurenge n'irugerero akagari ka Kabirizi mudugudu wa Ruhangiro ndi muri bababyeyi bahuye n'ibiza ko nakuwemo na Marine nahezemo amaze adufashe saa munani za nijoro tutagishobora kwikuramo amaze kudutembera cyane maze kuvamo rero ubuyobozi bwahise bwohereza Marine abari basigaye inyuma ibakuramo ku bakecuru b'indege ngeya n'abana turashimira ubwo buyobozi bwatubaye hafi umubyeyi mwiza ikindi ndi gushimira ubuyobozi rero bwaduhaye amacumbi yo kubamo tubona iby'ibanze ibiryo birahari twabonye ibyo kuryamaho abana mu primaire bari kwiga nta kibazo ubu ngubu dufitanye umubyeyi mwiza ahubwo mfite ibyifuzo bibiri ngira ngo mudufashe gera vuba icyifuzo cya mbere nagira ngo mudufashe sebeya niyo nyirabayazana no kuba turyamye muri iki kibaya mwayitubungabungira mu byayi mwiza mu mpande zombi kugira ngo n'ubundi ibyateje ntibizongere guteza nibyo ikindi cyifuzo mfitanye kubaho ibyo biro birakorwa arabaho bikurikirana ubu ngubu urakoze ikindi cyifuzo nyakubaha ariko ikindi kizakorwa nuko harabagiye batura muri sebeya mu mazi na ibyo ntabwo ari by'ubundi birabujijwe murakoze turashakira rero abantu aho bagomba gutura akwiriye niho bazajya abantu bareke gutura mu mazi kuko iyo byaje nk'uko ntabwo biteguza biraza nyine bigahitana abantu ni nayo mpamvu bahashyizeho itegeko ribuza abantu gutura hafi n'amazi cyangwa murakoze dufite ikindi cyifuzo dufite abana biga mu masegonderi ibyagombye kuba byabarihira byatembanwe n'ibiza mu byayi mwiza twagira ngo mudufashe wenda mu bigo by'amashuri bazatworohereze kugira ngo ku musanzu wabo
murakoze mubyeyi umusanzu wababyeyi uko kuturisha mu mashuri ko nta ntambaraga dufite zo kongera kubarihira eh ibyo ngibyo nabyo byo ntabwo byo bigoye murakoze murakoze mubyeyi wacu perezida wa republika eh nitwa Esperance Mukanshogoza nkaba nari nshumbitse mu mudugudu wa Gahama akagari katera imbere byageze nk'igihe bishyira saa munani n'igice numva abaturanyi duturanye mu icyo gipangu bati umukecuru agiye guhera mu nzu nari genyine mu guhaguruka nsanga amazi yacagase umuryango nasohokeyemo nagerageje gutaka icyo bikora abaturage baraza baramfasha ngo ngenda ndi kugwagwana nikubita hasi nca umugongo nza kuza gukubita ikirenge inurira saduka nikubita muri amazi ariko ndashimira Imana kuko nabashije kuba nyihumeka mubyeyi Repubulika wa Repubulika y'u Rwanda mubyeyi wacu mubyeyi uduhetse uzahore ku ngoma iteka undarya nkaryama uzahore ku ngoma iteka mugongo waguhetse uragahoraho uragahoraho ndagushimye ndagushimye murakoze murakoze ubu barakuvuje bara nta kibazo nta kibazo nizeye ko naho nzaryama uzahampereza nzahabona mubyeyi wanjye murakoze nyakubahwa ku mazina nitwa Nteziyaremye Feza ni njye wahuye n'ibiza nsigarana kana kameza atandatu n'ibyumweru bibiri mu by'ukuri biza byaraduteye nibyo n'abandi bose byarabateye ariko ndashima Imana yankuye mu mazi n'umwana tukaba turi bazima nubwo mama we yabashe kugenda nyakubahwa perezida wacu njye nejejwe n'Imana mu mutima nahoze nifuza kukubona imbona nkubone none rero nakubonye nubwo duhujwe n'ibiza ariko numvaga nk'umweneye kukubonaho icya mbere turi gushyingura nabwiye abanyamakuru ndabwiye nti nimubona perezida wa Repubulika numvaga ko utari buze ndabani muza mushimire umubwire ko abaturage ba Rubavu twishimye bitewe no kudufata mu mugongo hari ahandi tujya twumva ibiza biba ariko ugasanga ntibabitayeho ariko mwebwe mwagerageje kutwitaho ubu ngubu kuri site ntabwo nagiye muri site kubera ko bavuze ko nabonye ko akana katajya kuraramo hariya meya n'abandi baramfashije kubonaho ncumbika ubu rero ibyo kuri yarabinzanira amata njya muri site nkafata nkamuhereza cyakora icyo nakongeraho navuga ngo namwe ubwo tubabonye dukeneye inkunga yanyu murakoze murakoze inkunga yo ukwibonetse kose tuzajya tuyibagezaho murakoze amazina nitwa Shizirungu Aimable nkaba nkomoka mu mudugudu wa Gasenyi mu kagari ka Nyundo mu murenge wa Nyundo mu karere ka Rubavu mbere na mbere nyakubahwa perezida wa Repubulika ndabanza kugushimira icyo ngiye kugushimira cya mbere na mbere ni njye wa muturage igihe wari uheruka inaha muri 2019 igihe waza kudusura ni njye wari wemerewe kwiga amashuri ya masters none nyakubahwa byaje gutungana rwose ndagushimira kuko uri data pe arize wararangije yego nubwo narabona ka occupation ariko nize ndashidikanya ko nize gukorera igihugu cyanjye ngagihereza kwiga ntabwo bipfu busa nago bipfu busa rwose kandi ngo uwaguhaye amata niwamwima amatwi niteguye kuguhereza amatwi yanjye kukumvira aho uzantuma nanjye nzagira ute nzatumika mbo ikindi ubwo abamujyemo batuma kandi ikindi umuzure waraduteye waduteye nk'umasaha 8 z'ijoro kuko aho wadutereye nuva ngo ni muri uwo mudugudu ngize ute ngomokamo ni namwo ntuye umwuzure waraje tumuza kumenya ko amazi yaduteye byabaye ngombwa yuko dufashanya abo
twari muri make twakoresha ingufu twari tugize ute twari dufite ariko byabaye byagezaho bigera amaza tubona menshi tubona yuko nitukomeza kuhaguma ko ubuzima turagira ute turabuhasiga icyo twakoze umvango icyo umuntu yaramaze gufata cyari cyo ngicyo twaragiye ngo amaze arahirima niki byose turavuga twa byagenda kose kuko dufite ubushobozi kuko dufite abayobozi batureberera niki icyo tuzi neza yuko niko mu gihe kitarambiranye muzatugeraho none mwagize ute mwatugezeho ubwo rero rwose turabashimiye bituvuye ku mutima ubwo ibyo muzadusaba dufitiye ubushobozi tuzabikora murakoze bityo rero mukomeze mwihangane natwe turakomeza dukora ibishoboka byose dufatanye hanyuma nimusubira mu byanyu uko bizaba bishobotse twongere dufatanye twubake ndetse dukore bimwe bishobora kugabanya umuvuduko ari w'amazi cyangwa ibindi tuzi bishobora gufasha mu biza nk'ibingibi ubwo niyo migambi naho ibingibi twihangane turakora ibishoboka byose hanyuma mushobore gusubira mu buzima busanzwe mwakoze cyane rero ngize amahirwe yo kubabona icyo cyari cyanzanye naho ubutaha